Okay, turabasuje cyane ndi umunyamakuru turi kuri Maseng Life Center TV. Muraho neza? Siyo nk'amezi umunani, agati y'arindwi n'umunani. Mu myaka umunani umaze ushatse amezi arindwi agati y'arindwi n'umunani nibwo ibyishimo byazamutse ku rwego butangaho ubuhamya. Yego pe. Urabwira iki Shangazi rero kuba afite iyo mpano n'ubwo bumenyi, uramubwira iki ubwo turi mu kiganiro live kabisa? Icyo namubwira ni ukumushimira ibyari byinshi pe. Nagira inama wenda abamama cyangwa abakobwa batari bamenye ikijyanye no guca imyeyo, nanjye urumva ntabwo najyaga mfite agaciro kandi ntabwo mwibirihe pe. Hari uwo nigeze nkorera ari mu myaka 50 numva ari n'itatu gutyo nawe agashaka kumucira imyeyo, waraciye birakunda cyane rwose, byarakunze ariko babicaye gute twereke ikintu baricaye ku ikaze ubana natwe kuri televiziyo yanyu yacu twese hamwe ni kuri Maseng Life Center TV. Hagatongoro turagukunda cyane kandi turakwishimira igihe cyose tugenda tubana nawe. Tugiye kuganira ibintu bitandukanye ariko kuri uyu munsi tugiye kwibanda ku bijyanye n'urubohero. Ni amateka, ni umuco ushingiye ku bigwi bitandukanye byarangaga Abanyarwanda ndetse bikinaranga Abanyarwanda. Hano rero kuri Maseng Life Center TV ni TV ya Shangazi, kuko Shangazi niwe ufite iki kigo cya Maseng Life Center, ariko akazaho na TV kuko turi kuri television kuri online. Shangazi turakwakire cyane mu kiganiro. Yego murakoze cyane. Amakuru? Amakuru ni meza. Meze neza? Meze neza cyane. Wambaye nk'abashangazi? Cyane. Nukore ku Imana. Neza, wajyanishije n'isaha nziza cyane nk'abashangazi rwose. Ni nziza, wambaye neza, ibintu byose mbese ni sawa. Shangazi turagushimiye kuri Maseng Life Center. Murakoze cyane, natwe turabishimiye. Yego. Hanyuma rero kuri Maseng Life Center TV uyu munsi turagira ngo tuganire kuri byinshi cyane. Usanzwe ukorera abantu batandukanye, nabo abanyarwanda gusa ahubwo n'abandi mu biyaga bigari muri East African Community ndetse no kuri imigabane. Uravura ku bijyanye ni Life Center, Maseng Life Center. Bihagaze gute ubuvuzi bwe, bihagaze gute mbere yuko tujya mu buhamya bw'abantu benshi batandukanye, cyane cyane ko turi bwibande ku urubohero. Urubohero rushingiye ku muco nyarwanda ariko ufite imbaraga zikomeye mu kubaka urugo. Bihagaze gute kuri wowe kuri ubu ngubu? Yego, murakoze cyane. Maseng Life Center ni ikigo gikorerwamo ubuvuzi butandukanye, ariko mu by'ukuri aho bigeze navuga ngo birashimishije. Turimo turafasha abantu, turafasha abantu kandi bitari iby'amagambo, bitari ibyo bikabyo. Abantu barimo baraza bakabona ibisubizo kandi barimo barashima Imana. Ibyo ni ibintu turimo gushimira Imana cyane. Dufasha abagabo bacika intege mu gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa se barangiza vuba cyangwa se bagura ubushake muri icyo gikorwa. Aho byanze neza neza bikarangira, ukabona ko umuntu ageze kuri rwa rwego rwo kuvuga ngo baranoze cyangwa se bya bindi bituburemba ku buryo ashobora kwibuka byabaye kiremba cyangwa ameze nk'ikiremba cyane. Abo bantu bameze gutyo babandi rwose baba baranabyibagiwe, bavuga ati ntabwo ibi bintu ntabwo ari ibyacu. Abo ngabo turimo turabafasha kandi icyo dushimana ko birimo kugenda neza. Abagore nabo bameze gutyo, batagira ubushake, abandi rwose byarangiye, nabo bavuga ati ibi bintu ntabwo ari ibyanjye. Babura ubushake bwo gukora nyine imibonano mpuzabitsina, batajya babishaka na gatoya. Bishobora guterwa n'impamvu nyine zitandukanye, wenda tuzagenda tuvugaho, ariko abo bose turabafasha bagakira kandi bikagenda neza. Tugafasha rero n'abakobwa cyangwa abakobwa n'abagore batigeze bagera mu rubohero, icyo bita urubohero. Batigeze bagerayo, turabafasha hanyuma tukabatunganya. Mukababohera, murababoha? Ni ukubagira gute? Ntabwo tuboha. Nabwira gute? Ubwo ni nyine kontekisi ari ngiye mubakorera ikibo? Urubohero nyine
urashaka kunusobanura ariko urubohero na ahantu kera bitaga ko urubohero ariko na abakobwa cyangwa abagore bajyaga babyita kukuna mu Kinyarwanda rero baraza tukabafasha tukakorera uwo murimo hanyuma bakajya mu ngo zabo bakishima gukuna harabo buriya no gucimyeyo ni gucimyeyo nyine byose ni bimwe ni kimwe igikorwa kimwe nuko amazina yandi nyito zera tariko ariko ni igikorwa kimwe urakoze cyane kuri monstereka twibande ku kitwa urubohero ubundi urubohero ni iki uko turaza kwifashisha n'abantu bamwe mwaba mwara baraciye mu rubohero niba mu bafite murafite batanga ubuhamya benshi cyane turaza kudufasha rero tuze kwibanda ku buhamya bwabo ariko ubundi badukurikiye muri aka kanya ushobora kuvuga ngo urubohero turabyumvise ariko ubwo bwambere kumvise shangazi urubohero ni iki noneho urubohero wenda uko rwitwaga kera babyitaga urubohero kubera ko abakobwa bajyagayo bagiye kuboha imisambi nyine bisanzwe babuha n'ibyibo bituma babyita urubohero mu buryo bwo kuzimiza ariko ubundi kwari ugukuna mu Kinyarwanda rero urwo rubohero naho abagore cyangwa se abakobwa bajya bagakora uwo murimo wo guca imyeyo wenda niko tukunda kubyita wo guca imyeyo hanyuma igihe bagwirije nyine bakagenda bagwirirwa ngo bajyamo bakabikora iminsi runaka niba ari ukwezi niba ari ibyumweru bingahe bitewe n'umubiri w'umuntu hanyuma yagwiza akagenda nyine agasezererwa ngo twebwe rero urwo rubohero dufite turabibakorera hanyuma bagwiza tukabasezerera guca imyeyo cyangwa gukuna bikorerwa ku hehe abadukurikiye bashaka kumenya ngo guca imyeyo bageze mu rubohero none bagiye gucibwa imyeyo cyangwa bagiye gukunwa tufate gutyo gukora ni iki gikorwa gihakorwa iki ni imyanya y'igitsina y'umugore cyangwa se y'umukobwa ikururwa kugeza ku rwego ubona ko ugezeho wifuza ko bigera hari urugero rwagenwe urwo rugero iyo rugezweho umukobwa cyangwa umugore uramusezerera bimara iki utarakunwe utaraciwe imyeyo cyangwa utaraciye imyeyo bimutwara iki uyiciye bimumarira iki utarabikoze bigira ingaruka zitandukanye cyane nko gusenyuka k'urugo kuko ni ibintu bifasha cyane mu kubashakanye bitanga ibyishimo bitanga umunezero iyo rero bitakozwe neza nk'uko iyo bitakozwe iyo umugore cyangwa umugore ashatse atarabikoze atari umukobwa bituma haba umunezero ugabanyuka w'abashakanye bigatuma rero habaho amakimbirane cyangwa se gusenyuka k'urugo icyiza cyabyo rero ni uko nyine bifasha mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina bituma umugore abashakanye bombi bishima kubera ko icyo gikorwa cyakozwe birafasha mu mibonano mpuzabitsina ariko twibande wavuze ko hari abantu benshi bafite ubuhamya nko muri telefone yawe ndabona ufashe telefone hari umwe waduhamagara tukumva niwe yaduha ubuhamya tumutunguye wamubona twifashishe umwe yego birashoboka ubuse twamutungura bikagirara ni byiza niba turamubaza abanyamakuru rega yego yego ni benshi ariko dushakiremo umwe dutekereza bashobora kubitinya akabitinya akavuga ati reka mutangira kutangaza amakuru kuko ibi ni ibanga ry'umuntu urumva nta mashusho nta kinago ibanga ry'umuntu n'ibanga ry'umuryango hari igihe wahamagara umuntu akavuga ati ibyo bintu ntabwo byemewe ariko hari umwe ntekereza wabihakana wese turi ku itangazamakuru urabihakana nta kibazo ariko utekereza cyangwa n'abandi muri rusange nta kibazo kuko urumva niba abantu baza kunshimira uvuga ati warakoze waranyubakiye wagize ufite ntekereza ko wenda nshobora guhamagara nk'umuntu umwe yego ariko ntimumubaze izina rye oya mubake ibyo biraterwa ntabwo nabura kubaza izina wo turebere nimero nshuti bakunze mu gihe gishaka nimero ni Shangazi impeze iyo nimero mwihamagarire mwibarize kutubaza nka tungahe atubwire ati guca mu rubohero mu rubohero bakanira nyine ubwo urihangana nta kundi usurantunguye ariko nta kundi byagenda ariko oya ntabwo nabura ni mu buhamya muturebereremo ubutekereza cyangwa se muri abo bose hitamo umwe umuduhe twumwibarize aduhe ubuhamya ukuntu yaba yaraciye mu rubohero ukamukorera ako kazi hanyuma reka ndebe uyu nguyu ukunda n'ibyanga nyine ubwo ntabwo akoze cyane katwumve niba turamubona okay turabasuje cyane twende umunyamakuru turi kuri Masenge Life Center TV muraho neza
Naho. Turi mu kiganiro aho tugaruka ku bijyanye no guca mu rubohero. Kuri wowe uratangira twibwira niumva ari ngombwa ariko natubwire kuba mu rubohero waraciyemo muri bacyari byo tugiye kugenda tukubaza. Ntabwo ndi bwivuge. Ntabwo ndi bwivuge ariko wenda ashobora gutanga ubuhamya bw'icyo mu rubohero hamariye. Urakoze cyane. Mu rubohero hakumariye iki? Mu rubohero haramfashije cyane urebye. Reka ntangire nko mu buto bwanjye. Urebye nk'amateka yaranze igihugu cyacu ari ukuntu nk'abana b'abakobwa twagiye dukora wenda dufite imiryango twitaho. Tudafite abantu batugira inama. Tugashaka abagabo ntacyo tuzi pe urebye rusange umuntu rero burya amaze gukura amaze kugera ku mugabo nibwo atangira kumenya ubwenge ibintu bigatangira kuza ugatangira kwisobanukirwa mbese ngeze nyura mu rubohero nk'abandi hari igihe umugabo abikubwira n'uwanga kubikubwira ariko nje ntabwo yigeze abimbwira nanjye umugabo wanjye ndubatse mbyaye gatatu ariko nagira amahirwe yo kureba ibiganiro bya Shangazi yego mbibonye kuri YouTube urabona hari abantu bakeye ari benshi ariko nabibonye ibyo numva biranyatse cyane ndamuhamagara turaganira mubaza nimba byashoboka ko umuntu byashesha atashobora kumufasha arambwira ati nagufasha nta kibazo ndamugana anyita ope ubu meze neza mu rugo rwanjye nta kibazo yakwitayeho gute urumva ntabwo nari narigeze menya ukuntu umuntu aciyeyo ibyo ngibyo ntabwo nari mbizi yabinkoreye sinajyaga ngira ubushake ariko maze kubinkora rwose ibyo ngibyo bimeze neza umugabo tubanye neza cyane n'ubushake ufite kenshi cyane hari icyo byongereye mu mibanire yawe n'umugabo cyane cyane ubu ndi kumwe mu rugo okay hanyuma abatari yego ndabona ku munani maze mu rugo ubu nibwo nishimye n'ibi bihe nibyo nibwo nishimye mu iyo myaka umunani yose nibwo ndi kwishima rwose yego hamazame igihe kingana gute guciriye imyeyo ku buryo uvuga ko ubwo wishimye haciyeho nk'amezi umunani hagati y'arindwi n'umunani mu myaka umunani umaze ushatse amezi arindwi hagati y'arindwi n'umunani nibwo ibyishimo byazamutse ku rwego butangaho ubuhamya yego pe urabwira iki Shangazi rero kuba afite iyo mpano n'ubwo bumenyi uramubwira iki ubwo turi mu kiganiro live kabisa icyo namubwira ni ukumushimira ariko njye nzanazana n'umuryango kumushimira vraiment babyerekanye n'umugabo yuko tuzajya kumushimira umugabo nawe byaramunyuze cyane ku buryo erega abagabo abenshi ntabwo bakunda kubivuga urabona iyo wakundanye n'umuhungu akabona ibyo ntabwo wigeze ucinyeyo wumva iyo agukunda ntabwo yapfa kubikubwira guteta avuga ati ashobora no kujyamo icyikanga akakubwira akavuga ati si umugore arateka ariko ibintu nabikuye agaceceka wenda akaba yajya no kubireba ahandi aho utabifite bigize amahirwe ukumva wenda nk'umuntu ubikubwiye cyangwa ukagira nko icyiza dushima imana ni uko social media zaje utabonye umuntu ukubwira ushobora no kubibona kuri social media ariko ntangiriro nabikuye yego nganashangazi rwose arabinkorera umugabo arambwira ati ariko ubundi ibintu byose kuko utari warabimenyekera hose ndamubwira ndetse wowe kuko utari warabimbwiye yego di nibwo yishimye pe arishimye nabikubwira ngo byombi ndetse turi kumuha muguha nawe akakwibwirira muri kumwe nawe ntabwo turi kumwe ndavuga nikereka turi kumwe nta kigihe muzaza kureba Shangazi nk'uko wabivuze uzambwire nzaba mpari kamera ibikanuye nzaza mbafate tuganirize nabo hari nta kibazo yego rwose abatarakimyeyo cyangwa ngo baje mu rubohero bakunwe ubona bafite ibibazo bitandukanye urababwira iki ibibazo bye bari byinshi mpere nk'ibya biri mu rugo iwanjye byari byinshi pe nagira inama wenda abamama cyangwa abakobwa batari bamenye ikijyanye no guca imyeyo nanjye
urumva ntago najyaga mfite agaciro kandi ntakira mu ibindi bihe pe abakire na rwose ibyo kuba ba bashaka ukuntu nabo babikora badashaka ukuntu babikora ni byiza vraiment ni byiza nanjye rwose nishimiye urugo mu gihe gito cyane ubu mu buriri bicamo neza cyane cyane rwose ukuri ku Imana urakoze cyane turagushimira wanze utubwira amazina yawe uherereye he mbere mba Norvege Norvege aho bita kuri Norvege ubwo ni Karama Karama muri Nyarugenge yego urakoze ku buhamye duhaye cyane ku bikorwa Shangazi ya kugejejeho turagushimiye cyane murakoze cyane namwe okay arakoze cyane Shangazi uyu wari wa ariko uyanze gutubwira amazina koko Shangazi uyu muvandimwe w'umama yadutubwira amazina ariko Shangazi kuri wowe yumvise abantu batanga ubuhamya ko wababereye umugisha ku buryo bari kugera mu buriri ibintu bigacamo neza ubyakira gute wumva bimeze gute muri wowe turazatura umusozo yego wenda uyu ni uwutinyutse kubivuga ariko abenshi nge barambwira kuko urumva ntabwo bose babivuga ku itangazamakuru yego iyo rero bagarutse harabanza n'ibihembo harabaza kunshimira harabaga ati rwose Shangazi ntabwo twabona icyo twabona numva ari ibintu bishimishije nange mba numva ari icyo Maria umuryango nyarwanda sosiyete nyarwanda mba numva nishimye ku rwego rukomeye iyo nari nabonaga urugo rwa rusenyutse umuntu ambwira ati rwose ubu ngubu byararangiye mbe naragiye mbe wacu nkamukorera nkamucira imyeyo kubera wenda niba cyo cyabatandukanije akambwira ati nasubiranye hari n'undi wigeze asubirana n'umugabo bari baratandukanye neza wenda nawe tuzamuhamagara baratandukanye umugabo ati rwose igihe cyose utarabikora ntuzigere ungarukira mu rugo araza ndamukorera umugabo amenye ko nabikoze umva yarashimiye baje hano kunshimira bakuzaniye amaturo cyane rero bishimisha cyane iyo mbona rwose aba ingozo nge zikubakika kubw'uyu murimo nkora birashimisha muri make kudakunda udacimye yo bisenya urugo ku rwego rukomeye kutagira ubushake bw'umugore nta bisenya urugo umva cyane urabibona hirya bakugana n'abaguhamagara ubona ari benshi ni benshi ubu bikora mu gihugu cy'u Rwanda gusa cyangwa n'ahandi urahagera aya ntagari mu Rwanda gusa ngira no mu bihugu bitandukanye aho nabashe kugera no hereza imiti nk'ibihe Amerika Canada Burayi ndumva hara n'u Burundi na Zambia ni bihugu bitandukanye ari nabaza akavuga ati rwose reka ntege indege nze nkwirebere bose baraza kandi cyo nshimana ko umuntu wese ngezeho bigenda neza ara nabakobwa gusa nabadamu gusaba kugana cyangwa nabakobwa baraza abakobwa baraza abadamu baraza kandi ntagaruka kwangu ku badamu bakiri batoye n'abadamu bakuru baraza hari uwo nigeze nkorera ari mu myaka 50 ni numva ari n'itatu gutyo nawe agashaka kumucira imyeyo waraciye birakunda cyane rwose byarakunze ariko babice gute twere ikintu baricaye ku ntago ari ngombwa ujye muzabikore yewe oya timune pona na kaiga cemo kacu kabanyamakuru karakanyuze murakoze cyane ushaka bazaze bakwirebere urakoze rero hanyuma inama uraha abantu kugira ngo batinyuke nizihe baze mu rubohero urabagira izihe nama uhita unavuga aho ukorera uhita unatanga nimero zawe kuko tayari twashakaga ubuhamya bujyanye no guca mu rubohero umuvandimwe w'umama atanze ubuhamya kandi nawe urabisubiramo urakoze cyane bimeze guterera kuri cyane nibajije urakoze cyane mbona no kugira abakobwa n'abagore batigeze babikora hari igihe umunsi ashobora kuba atarabikoze ariko umugabo agahora bimubwira buri munsi akamubwira ati wacimye yo wagize akahora bimusaba ariko umugore ukabona ntabyitaye wese nabikora gute nabikorera hehe nabigenza gute abo ngabo bameze gutyo nabwira ngo batere intambwe baze kuko ndabibakorera kandi bikaza vuba mu gihe gitoya abandi baba bumva ko umuntu iyo yakuze yabyaye yagize gute bitakunda birakunda cyane ndetse n'ababitesheje agaciro bakumva ko nta kamaro bimaze ariko abagabo bo nibo baba baza akamaro kabyo uyu munsi ukaba umugabo akuraza ku gihe cyakubwira ati genda ubikore ukabubyanga abo bose ndabagira inama ko baza bakabikora kandi nshimira abagabo bajya bampamagara bakambwira ati njyewe ntuzaniye umugore wanjye umumfashirize cyangwa se akamwohereza ari mu butumwa bw'akazi ari hehe hirya no hino bavuga ati akira nomero umumfashirize ni ukuri nzaguhema abagabo rero nabatinyuka bakabampamagara bakama abagore babo nabo ndabashimira kandi nshimira bateye intambwe bakaza benshi cyane bamaze gufasha kandi ingo zabo zikaba zimeze neza bakagenda banzanira n'abandi utaravuga gukorera utaratanga nimero urubohero baguma mu rubohero aho ukorera cyangwa urabakora bagataha
ntago bahaguma kuko nta bitaro bihari baraza nkabakorera iminota runaka agataha ejo akagaruka dushobora gukora ibyumweru bibiri dushobora gukora binga bitewe n'umubiri w'umuntu bitewe n'umubiri w'umuntu urikorera hagana he rero nimero zanyu bazibona gutubwira bazaguhamagare mbakubaza izo nama cyangwa n'uburyo bakugeraho nkorera mu mujyi hirya yahahoze gereza mu mujyi wa Kigali hirya yahahoze gereza ya Nyarugenge bigezeho turuka kwenye hera turutse kuri ya maha kuri ya maha gutyo werekeza za Nyamirambo Nyamirambo cyangwa se mu gakinjiro ugera iyo ugeze kuri gereza urenga gahanda kajya kuri mize akandi gakurikiyeho kari kuri station ya SP niko uhita ukatamo naho ngaho dukorera uraduhamagara uraduhamagara ukabarangira nkabarangira kuri ka nimero 0783141825 tigo ni 072 632 325 276 kandi MTN iri kuri WhatsApp. Okay, urakoze cyane. Ndetse no kuzandika barazisoma, bagomba kuzisoma. Ubwo twe dukunda kwifatira amashusho ariko nanone ntacyo twaye. Niyo twabasura ari uburyo twakora, niyo tagaragara mu maso ariko tukaba bakabona ko tugana n'umuntu wavuye mu bwiza akajya mu bundi. Ndagushimiye cyane wakoze kuganira natwe. Yego namwe murakoze. Wakoze cyane cameraman mwiza utuje na kamera nziza cyane. Turagushimiye nawe. Ibihe byiza kuri mwese rero kuri Masseng Life Center TV mujye mukomeza nakagaruka tuzatubazanira ibiganiro bitandukanye ubuhamya ndetse na mama tuzajya tumusura atwereke inyigisho atanga urumva ni Life Center harimo training harimo kwigisha no gutinyura abantu. Wakoze cyane naba bose badukurikiye. Turabashimiye cyane.